Yezu akuzwe. Reka mbashimire mwe mwakoze subscribe, like, share ndetse na comment. Imana ibahe umugisha, ndetse nawe utarabashije kubikora ariko ukabasha kureba wagize neza, Imana ikumpera umugisha. Muri aka kanya rero ngiye gusubiza umuntu wambajije ngo: ese umunywi w'inzoga cyangwa umuntu wanyweye inzoga hari aho ahurira n'uburwayi bwo mu mutwe? Reka ngusubize muri iri jambo ry'Imana riboneka mu Migani 23, umurongo wa 15 kugera ku wa 35, n'umutwe wa 24, umurongo wa 1 kugera ku wa 2. Kristu Yezu akuzwe. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amina. Isengesho ryo kwicuza ibyaha. Nyagasani, ibyaha nakugiriye byose ndabyanze, kuko binteranya nawe bikadutandukanya, roho ntunze ukandengera iteka, kandi ndabyangira ko byicishije Yezu Kristu umwana wawe ukunda. Dawe ubinkize, sinshaka kubisubira, ndashaka kuba uwawe. Amina. Ngwino Roho Mutagatifu, usanganye imitima y'abakwemera bagukunde, wohereze Roho wawe byose bibe bishya, n'isi izabone guhinduka. Dusabe. Mana wamenyesha abakwemera bo mutagatifu, turagusaba kubwirizwa nawe gukunda ibitunganye no kunogerwa nawe iteka, ku bwa Yezu Kristu Umwami wacu. Amina. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amina. Ku bafite Bibiliya ntagatifu rero, mu Migani 23, umurongo wa 15 haravuga ngo: mwana wanjye, umutima wawe nurangwaho ubuhanga, nanjye iwanjye uzishima, kandi nzanezerwa cyane. Umwana, umunwa wawe nuvuga amagambo aboneye. Umutima wawe ntukagirire ishyari abanyabyaha, ahubwo ujye uhora utinya Uhoraho, kuko bucyana ayandi. Hakazaza igihe uzabona ko icyizere cyawe atari imfabusa. Tega amatwi mwana wanjye, ube umunyabuhanga, kandi umutima wawe uwuyobore inzira iboneye. Ntuzabarirwe mu banywi ba divayi cyangwa mu bashimusi, kuko abanywi n'abashimusi batindahara. Naho kuryamira bikambika umuntu inshabari. Uzajye wumvira so wakubyaye, kandi ntugasuzugure nyoko namara gukecura. Ujye uharanira ukuri woye kugutezukaho, uronke ubuhanga, ubumenyi n'ubwenge. Se w'intungane ntazahwema kwishima, kandi ubyaye umunyabuhanga aranyurwa. Na nyoko, so na nyoko nibanezerwe, uwakubyaye avuze impundu. Mwana wanjye, wite ku byo nkubwira, kandi amaso yawe anyurwe n'inzira zanjye. Ni koko umugore w'indaya ameze nk'urwobo rurerure, naho uw'umuvantara ni nk'iriba ry'imfungane. Nguwo arasekeje nk'umujura, ararekereje nk'umujura, abantu akabagwizamo abagambanyi. Ninde uhora ataka? Ninde uhora yicuza icyo yakoze? Ninde nyir'intonganya? Ninde nyir'amaganya? Ninde nyir'ingoma zitagira imvano? Nyir'inguma zitagira imvano? Ninde nyir'amaso yatukuye? Ni iby'abarara inkera kuri divayi, bagahora bashakisha inzoga z'amuki. Uramenye ntukarebe divayi, usanga ari intuku ibengerana mu nkongoro, ikamanuka inzira imwe mu muhogo, ariko amaherezo ikaryana nk'inzoka. ikadoma nk'impiri. Amaso yawe azabona ibintu by'amayobera, uvuge amagambo y'urudubi, umere nk'umuntu uryamye mu mazi magari cyangwa mu bushorishori bw'ibiti. Uzavuga uti bankubise, ariko sindibwa, bampondaguye, ariko ntacyo numva. Mbese nzakanguka ryari? Ay'ubusa nzongera nyivumbe. Ntukagirire abagome ishyari, kandi ntukifuze kubana nabo, kuko umutima wabo ugambiriye ubwicanyi, iminwa yabo ikavuga ibibi. Kristo Yezu akuzwe. Ufite ibyo ukuyemo, nanjye mfite icyo nakuyemo, ariko ijambo ry'Imana riradushishikariza cyane kuba abahanga. Ijambo ry'Imana riradushishikariza cyane kugira ubwenge, ntitugapfe guhubuka mu byo tubonye byose, ngo urajye wumvira so wakubyaye, kandi ntugasuzugure nyoko namara gukecura. Ese wowe so umufata ute? Nyoko umufata ute? Ujye uharanira ukuri, woye kugutezukaho. Hari umuntu ugira gutya akabona umubyeyi we arashaje, cyangwa akaba ari umuntu w'umukene, akavuga ati ubwo ndi umusirimu nkaba mfite imodoka, abantu bose banzi ko ndi umuntu w'umuherwe uvuka ahantu hakomeye, ati uriya ntawe nakwerekana yuko ari mama cyangwa ari data. Aha rero ndabaha akantu nigeze guhura nako, mumbabarire. Hari ahantu nigeze kwiga, simpavuze kuko mpavuze hari uwahura nabyo wenda akabitekereza, ariko hari umwana w'umukobwa wari warigize umwana wo mu bakire cyane. Nuko uwo mwana rero nyina agira gutya aza kumusura ku ishuri, kandi bazi ngo ni umwana wo mu bakire, ni umwana wo mu bisubizo. Nuko aje kumusura ku ishuri rero, bitewe n'uko nyina yaje yambaye, umwana amubonye yihakana nyina. Arangije aravuga ati reka reka reka, ntabwo uriya mugore muzi. Bati ati se mwana wanjye, kuko usura umwana wanjye, reka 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 ntabwo nkuzi. Biza kugera aho ngaho, noneho aza kuvuga ati icyo kora, nibuka ko yigeze gukora amasuku mu rugo, uriya yigeze kuba umukozi wo mu rugo iwacu, ati ariko nta handi hantu tuziranye. Umwana naje kumukurikirana, ndamubwira se muvandimwe, uriya koko ntabwo ari mama wawe? Ati reka reka. Ndamubwira nti rero muvandimwe, niba ari nyoko, niba atari nyoko njye ntago mbizi, ariko niba ari nyoko wakosheje kwihakana nyoko wakubyaye. Iyi minsi ya none rero abantu twifuza gukira, abantu twifuza kwigwizaho imitungo, ariko ugasanga twibagiwe ababyeyi bacu, kandi bageze igihe cy'izabukuru badukeneye, kandi bageze igihe bakeneye ko tubaba hafi, ugasanga turabatereranye. Nababwiye yuko izabukuru nazo ari uburwayi bwo mu mutwe. Uzacunge neza ku muntu wese ushaje urenze imyaka 70. Icyo azakubaza, inama uzamugira, ntabwo azibuka inama ze, ahubwo azumva inama zawe. Kubera iki? Aba amaze kumera nk'umwana. Nawe rero muvandimwe wambajije iby'inzoga, ndumva nabashije kugusubiza mu ijambo ry'Imana, kuko nawe urumva yuko ijambo riri kukubwira ko Umunywi w'inzoga cyangwa se umuntu wasinze, wageze igihe cyo gusinda, aba atagifite ubwenge. Umuntu wageze aho inzoga zimubasha, ubwenge bwe buba bwagiye kare. Urasoma nawe wumve, ariko unabashe kuzirikana, utekereze niba usomaho sinkubujije kunywa, ni uburenganzira bwawe, ariko kandi unyweye mu rugero byaba byiza kurushaho, utangije roho yawe, utangije roho y'uwo mwasangiye, utangije roho y'uwo mubana, ukabasha kugira ubwenge. Nutagira ubwenge rero nta wundi uzabukugirira. Mwumvise ko n'ijambo ry'Imana ritubwira ngo ntitukagirire abagome ishyari. Umuntu nakugirira nabi, uzamwereke yuko nta kibazo kiri hagati yawe nawe. Muhure, museke, muganire, ariko ntuzifuze kubana nawe. Uzige ukuntu ugomba kubana nawe, ariko utivanze cyane mu buzima bwe. Menya ubwenge bwawe, umenye uko ugomba kumufata, umunyuraho, umusuhuze, ugire gute, umwereke ko nta kibazo kirimo, niba yanakuvuza amagambo cyangwa se niba yanagize gutya akagukorera ubugome hanze aha hateye ibintu by'amarozi cyangwa se n'ubundi bugome bwose, ariko wowe umunyureho umwereke ko nta kibazo kirimo. Uzaba urinze roho ye, uzaba urinze roho yawe. Yubahwe Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, nk'uko bisanzwe iteka, yubahwe n'ubu n'iteka ryose. Amina. Mariya utarasamanywe inenge y'icyaha, urajya udusabira twese abaguhungiyeho, bazina bacu batagatifu, mudusabire ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amina. Dusabirane.